Ndatwite kandi ndanayitewe na papa. Mwana wanjye, ubabare urwango nakwanga nuko nari nzi kuri Sekibi. Ndagusabye, nuramuka ubyaye umwana w'umukobwa bwa mbere, uzahita umwicana na se, nibwo tuzabaho dutekanye. Shamika, mwana wanjye, waretse ibyo bintu ko nzaguha buri kimwe cyose? Ngo data, ubwo rero umajije kuba natwigiriye ibintu, none ngo iki? Umva, byarangiye, ntukiri data. Ubu ngiye no kuzajya kwishakira undi uzambera data. Shamika, mwana wanjye. Ah, mama, nawe ndeka, udatuma nkubwira nabi kandi ntabishaka. Simubona ko kutampemukira, aza yasinze akantukira inzoga nkabura uburyo ndyama. Nawe genda wumva icyo nakurushije. Kandi nonaha ndavuze ngo haguruka imbere. Imuzi ni filime igaragaza inkuru y'ubuzima bwanjye, uko byatangiye n'aho byarangiriye. Ariko uransetsa nkaba numva nakwigumira impande pe. None se mabuja, ngomba kugusetsa, ngomba kugusetsa guhera ku munsi wa mbere kugeza kuri none. Se mabuja, nagusetsa ntumemba neza, ariko uburuza amafaranga yawe, yewe data, aba aryoshye bye, umemba neza bye byo, ngomba kugusetsa. None ubwo nkuhemba amafaranga atandukanye n'ay'abandi? Ariko mabuja, hari ikintu utazi. Urabizi, amafaranga yawe, yewe data we, ahubwo abantu babanje hano bari barakize. Do amafaranga yawe do aba ateye pasi, anyerera, urabizi ndimo ndayabara. Ikindi, aba arimo mayonezi, aba arimo salade, aba arimo amakaroni, muri make do abateye na parufe. Ako kabomba bari ukareka kunsetsa aya masaha koko. Ese ubundi ubwo ntuzanyanduriza umwana akajya yikora utuntu nk'utwo wikora? Mabuja, nanone aho ngaho, waba umbeshyeye. Mbese mabuja, kuva nabaho, kuva nawe njye nakwitwa Kabondo, ngewe nta ndwara n'iyi n'imwe iyimwe ndarwara. Oya, ndibutse kera bigeze kumbwira ko nigeze kurwara indwara yitwa ngo shima. Shima se ni igiki kandi? Aho da, si byo njya mvuga ngo nkorera umwana ukagira ngo nayo, sibye ko burya nta mwana ku mafaranga. Sikiwe ishyano ry'umuhungu gusa. Ese ubundi sinakubujije kunyita umwana? Ese ubundi unyita umwana ushingiye kuki? Ese ubundi umwana abyara undi? Mabuja, basi mbabarira. Mbabara ntabwo rwose ndaricyo naringambiriye, nta nubwo aricyo naringendereye. Gusa wenda icyo nashaka kuvuga, urabona nyine ishima hari indwara ibaho, umuntu akarwara ibintu by'ibiheri, ukishimagura, ukajya wishimagura, ukishimagura umuntu wose, ukishimagura, ukishimagura ku kibuno no mu mugongo, ukishwatagura, ukishima bye. Rero iyo ndwara niyo bita ngo shishikara ushime, niyo byo nashaka kuvuga. Sawa rero nta kibazo, gusa ntuzongeye kunyita umwana, sibyo? Yego. Kuko iyo unyise umwana hari ibintu byinshi unyibutse, byinshi. Rero ntuzongeye kunyita umwana, sibyo? Mabuja, nukuri ntabwo nzabyongera. Kandi mabuja, ngewe Kabondo ndabigusezeranyije, ntabwo nzongera n'umunsi n'umwe. Mabuja, buriya njya ngira ikibazo kimwe, njya ngira ikibazo cy'uyu munwa wanjye warananiye, ariko ni isezerano ngenda bigusezeranyije, ngiye kuwupfuka n'ibyanga nzashaka icyo ngupfukisha. Muraho. Muraho neza. Amakuru. Meze neza. Urazuza ibiki? Ariko reka mubaze, umuntu mukuru ungana nawe nkuko ngunda uku nguku, wowe urazohereza abantu imikono, wahereza imikono, wibagije ko ari icyorezo cya coronavirus yazengereje isi yose. Kandi iyo ndwara yandurira mu gusuhuzanya. None wowe urazohereza abantu imikono utanakarabye no mu ntoki, uragira ngo twanduze coronavirus hano mu rugo. Ariko nawe urazirikana. Mama Kamika, uzi ko nagusuhuje nibagiwe ko hari icyorezo. Erega njyewe umenye ko ndi umumaro mw'uru rugo, ujye ubimenya ibyo ngibyo. Erega ndabizi nishakiye umukozi mwiza. Ngaho mpereza uwo muti dukarabe. Mubanze mukarabe nyine. Ubundi njyewe mfite uburenganzira nashyira amabwiriza yunganira ya minisitiri yo kwirinda corona. Nawe umuntu nakubwira ikintu wangiza usuhuzanya uko ubishaka. Cyakora wishakiye umukozi mwiza, ubuse ko twari tuje ari urukumbuzi ninde wari kubyibuka koko? Mwiza cyane. Nimba mwumva nkoze rero ngaho ni mu mpembe. Ahaha. Jya mu kazi kawe, ndaza kuguhamagara ninkukenera. Mu kazi? Ese umwana azanye nkamutwara nkahita mukorera na Serirake. So amakaroni se sinatangira kuyamuhara? Ndagenda mukorera ibyo ushaka. Ibyo nshaka. Kabebe. Tugende tujye kwirira Serirake, sibyo? Urama. Ese data ni iki? Wegenda ndakubwira. Tumbwira vuba ariko amasaha yagiye, mabuja tutegakerekana. Cyakora ufite umukozi usekeje. Mwiza cyane. Iyo ntiri wampa nasetse numiwe. Yakumaze irungu shenge. Ibyo urabivuga urabizi. Uzi yari guhoza uwase. Wose ahita amuryamaho ukajya ngo nta nubwo yarize. Siko ntajya nibuka ko umwana witwa Uwase. Niko yitwa rero. Ese ubundi si uheruka aha ngaha mama atarafungwa? Ngo sha mperuka aho icyo gihe, ariko ntabwo ari urwango. Nahuye n'ibibazo byinshi, sinzi niba warabimenye. Narabimenye. Ariko nyine kubera ko ntabwo nkunda kugira konje mu kazi, nabuze ukuntu nagusura. Ni hatari wa mwana we. Ariko ubundi munyita umwana mushingiye kuki? Ese ubundi mubana mundusha iki? Ese ubundi umwana abyara undi? Ayiwe mbabarira rwose, ntabwo nari nzi kubyanga, nta rwango mbivuganye. Impamvu mba mbivuze ni uko nzi neza ko nkuruta. Ntabwo nzongera kubikwita rwose. Sawa rero ntuzongere kunyita umwana. Urakoze. Cyari kinzanye rero, najya nkubwire ko mama wawe yakuntumye ngo tuzajyane ku rukiko ejo bundi. Azaburana kandi ugomba kuhaboneka. Njyewe njya ku rukiko kureba mama. Ibyo nawe byibagiwe kera, sinshaka no kubyibuka. Ko ntaho najya. Ariko Shamika, uriya ni mama wawe. Kandi nta ruhare na rumwe yagize kugira ngo papa agufate ku ngufu. Si ibyo uvuga urabizi neza. Uzabaze musaza wanjye nava ku ishuri. Yambwiye ko umunsi papa mfata ku ngufu, yabwiye mama ngo azane abari. Mama akamubwira ngo mwihorere buriya ari kurota. Nyamara ushaka wabyumva. Mama wawe yararembye ameze nabi cyane, yarwariye muri gereza, yarwaye isusumira, ikintu cyose afashe arasusumira, kandi uburwayi bwe abaganga barabuyobewe pe. Ushaka rero wazaza ukamureba rwose, sibyo? Ngo mama ararwaye? Arwaye iki se? Yararwaye cyane ku buryo n'uburwayi abaganga bayobewe ubwo ari bwo. Ngwiki ariko se buri uriya mukobwa yagerageje akareka kwitwara kuriya. Sha naraye mvuyeyo ariko ndabona nta gahunda pe, kandi mama wameze nabi, nareba nabi aragwa muri gereza. Ko buriya Nyawera yafashwe n'ibiki? Nyawera rero wajyana nk'ibintu bamuterereje cyo mu muryango. Ayiwe, wasanga ari bya bindi numvise disi. Wumvise? Yego, buriya hari abakurambere b'iwabo bakuru wa Nyawera bamubwiye ko nabyara bwa mbere akabyara umwana w'umukobwa azahita amwica, kandi akamwicana na se. None yabyaye Shamika ntiyamwica. Ngo ngwiki? None yaba ari byo byamuteye akaba atabizi koko? Nyine ariko wowe ibintu by'abakurambere urabizi. Birababaje, uzi kumubona mu maso amarira ahita yuzura mu maso ukumva agahinda karakwishe n'ukuri. Ariko se buriya dukora iki kugira ngo uriya mwana byibuze ababarire nyina, byibuze azagwe mu rugo? Rero ikintu cyari gitumye nza kukureba, nagira ngo umfashe tujyane nawe ushyireho akawe, wenda yatwumva ko turi babiri hakagira igihinduka. Ariko urabizi, reka nkubwire tujyeho nonaha. Ntiwumva, tugende rwose, wenda uriya mwana yatwumva.